nanzongera kuza kuvoma Kazungu atazanye ubu se ujya guteta wambaye ibikoti byatwanyitse Nikoma kuva mu gitondo kare ngusiga ahangaha nkaba ariho ngusanze wabaye kino Bagapani kubyutse uhagaze aho ngaho amazi yikarabira mu maso ko mama ngo yereka ndende Ubusuru kubona hari amazi arimo amazi yagiye mwagiye mu nzu ariko kubaza amazi niyo mwayasize nda kwihera simba ibyo kurya ahubwo babanje kuzana amazi ku mugezi kandi wihute ntutinde ariko yimbaye uzana bya bindi natazakurega kuri papa ikisi kandi wa mwana we genda ndabiguha ariko uzibashwa bwa papa ko hari umuhungu wageze hano uzambona ihute kandi ubanguke ubu kandi uhasanga Kazungu nagapaniye bibereye mu rugo nta no kuzana utuzi ubu nduwo kuja kwirirwa ndikorera imihembezo bibereye mu rugo koko ariko aho ubundi wageranije abagabo barabona bavuze umugore wanjye agize atya arapfuye sigaranye abana babiri nabo ntitwumvikana ubu nzabigenza gute nabo Kazungu uri kwitotomba ubaye iki Kazungu nagukoze iki ubwo uricaye n'amabuno gombi ku ntebe uri kureba ukuntu iyi mihembezo yamvunaguye nzakugire rero nta n'isoni ubundi iyo ntebe utabishoboye
ubundi iyo ntebe ko ari iyanjye ubu se ubaye umukuru w'umuryango ariko mucyo w'iki gihe rero ubundi kera bavugaga ko umukobwa wicaye ku ntebe ya se ahakurira papa uransakuriza nimereye nabi nikoma kuva mu gitondo kare kare ngusiga ahangaha nkaba ariho ngusanze wabaye kino Shaka pani Yego. umeze ute se Neza. none si ugiye kuvoma se Eh. none si kazungu nawe uriyo Uri kumusakira iki? umvaga pani yenda gasukuzi ubwira niba kazungu ari kazungu kari umupampe wanje mwa Ubwo urashaka ko ngize musiki wanjye? ya ntago namwangiriza ubwo wundi kukubaza mbwira niba ariyo cyangwa atari nikoma kuva mu gitondo kare kare ngusiga ahangaha nkaba ariho ngusanze wabaye kino ndabaye iki sibyo birakureba nkubwiye ko ntameze neza mbabarira ukomeza kunsakuriza no gutuma imisonga mu mutwe zitera ari myinshi aha ngaho da nakubwira gapani yari hehe ma gapani yari he ngo mumpe amazi niyogeje ibyuya ubu amazi ari hehe hari n'ambariro gapaniye niyo mwana gusa wabyaye uri ntumbaze amazi ubundi ndi robine yagiye gushaka amazi aho imigezi iri kera simba ibyo kurya ahubwo avayo bantu kuzana amazi ku mugezi kandi wihute ntutinde Mbese ko uri gushaka musiki wanjye weho witwa? mpaka nawe nicyo ngicyo kayi gapaniye tuzabivamuraga ndabikubwira jewe ndagusengera ndakugurira biswi nabo na shikarete umbwira niba ariyo gusa ako sundi reka nkubaze gapaniye ko mbona yabaye gapaniye wewe namutetesha wamugize ikimara burundu mbese ubona ataje kuzana amazi nk'abandi kazungu niwe uzavoma ntagomba kunsimba nawe akavoma umva muko uzongera kumvugira ku mwana gapaniye ntuzi ko ari we bucura bwanje ntubizi uzongera kuvuga kuri gapaniye ayo mabondo nzayatobora wampaye kandi ubwo ndakubwira ese amazi yari yasigaye ari hehe kurinda wambaza amazi mushuti wa rwibasira ageze hano ati icyondo cyatemye arangije ndamubwira natwe nta mazi dufite dusigaranyemo ikijerekani kimwe ndakimweretse arayamena niko kubwira agapaniye aragenda abantu bari kugira ngo igenze ukuntu umuheto yakumeneye amazi yakumeneye amazi yakubitwa n'inkuba itagira amazi n'umuriro kamite nje kumureba ndamubwira abana n'ukuntu hobera urugo ntibyumvikana ntibyumvikana njya kumureba mwicaye si inshuti yawe se ibyo biba rero ntabwo bindeba ariko Nimba kubwira se uramangaye. Ubu se ujya guteta wambaye ibi bikoti byatwanyitse? ibiri kubona ibi atari ibyango bigezweho urembe sindeba ntabwo uri kumbona muri bino bikoti ndi umusitari ufatika ntabwo murebe se ngiye mbwira nkuremo urebe wirebere Subira neza umutwe mwana reka nzende kwivomera. kandi mwana gapaniye wagenda ndi kukubwira n'ubusa gapaniye hagarara nkubwire ubyige urebe iriya biswi nari ngiye kukugurira hari igihe wabyanga ukareba ko uzabona iyindi cyo genda nanjye reka nigendere ahubwo si ukubona ndasigara mu rugo njyenyine uvuga paniye we yatinze he ese njye kumureba ariko kanegereze iminota mikeya bangutse amazi nkarabe nanjye nigendere yo kuryoshya nkaho kumureba
kavuze ibintu by'amafaranga nkabyirengagiza aho njye biriya bintu na kazungu twakoze si bizadukoraho. Aha reka nsubire inyuma njye gushaka akana gaha amafaranga kifuza.